wiriho neza abateze amatwi Precision TV. Uyu ni wa mwanya rero wacya kiganiro cyanyu, ariko uyu munsi twabateguriye ikiganiro kidasanzwe, aho turuze kuvuga kuri Rwandan Abroad. Ni kuri televiziyo yanyu rero Precision TV, tubahaye ikaze mwese abadukurikiye. Ze kwita Bahari, turaza kuganira kuri Rwanda Day. Rwanda Day zaba ejo. On the 24th of September, the Rwandans are gathering in San Francisco. Each and every one of you that is able to come to San Francisco on the 24th of September, the President of Rwanda will be there. Come experience the Rwandan culture as we know it. Bahari, tubahaye ikaze mu kiganiro, wiriwe gute? Nirereza, murakoze bizere. Uyu munsi rero turaza kuganira kuri Rwanda Day. Urazi yuko ni igikorwa abaturage cyangwa se abanyarwanda bagiye bari hanze y'u Rwanda bagira bakaganira bagahura, n'ikintu cy'umuco bagira babifatanyijwemo na Leta y'u Rwanda cyangwa se ambasade y'u Rwanda mu bihugu bigiye bitandukanye. Tubwire muri makeya, ejo hazaba hari bande? Ese Rwanda Day yateguwe nande? Turaza tureba n'ibintu byagiye byandikwa mu binyamakuru nko mu Rwanda, hari za New Times, igihe bagiye bandika cyane cyane kuri Rwanda Day izabije. Urakoze cyane Desire. Rwanda Day ubundi iyo umwaka ari umwihariko kubera yuko ubundi busanzwe ziba ziri Rwanda Day muri rusange, ariko iyi ngiyi ni Rwanda Culture Day. Ni ukuvuga ngo hiyongeremo ikintu cy'umuco, umuco aho tuzaba kuko twereka umuco wacu amahanga n'abanyarwanda batuye hanze y'igihugu, hari n'abanyarwanda bandi bazaza. So rero ni benshi, kuko naje gusoma mu kinyamakuru bita New Times cy'abanyarwanda, baza bagaragaza yuko abanyarwanda bazava hanze y'u Rwanda ari benshi cyane, bavuye mu Rwanda guteranyaho n'abanyarwanda bari hano muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Ni abanyarwanda benshi cyane, ushobora kuba zaba ari benshi cyane, turaza kubireba mu ncamake. Ni abanyarwanda bazava ahantu hatandukanye, ahantu hose hatandukanye ku isi, ariko hari n'indi mico izaba yatumiwe bapurezante, ariko ibyo bizaba mbere yaho. Bizaba ndumva bigomba kuba mbere yaho, aho bapurezanta umuco. Ariko ubundi ikintu gikunze kubaho cyangwa se nk'abatumirwa, Rwanda Day ikunze nko gutumira ababari abantu ki? Haza abandi? Ese nyakubahwa Perezida wa Repubulika abahari se? Biba bimeze gute? Ubundi sindagira amahirwe yo kujya muri Rwanda Day, sinzi niba sinzi ukuntu biba bimeze. Urakoze cyane. Ubundi Rwanda Day akenshi ni ukuvuga ngo ni umwanya aho abanyarwanda baba bari hanze n'abo mu Rwanda bahura. Noneho akenshi abatumirwa ni abacuruzi, ni abikorera, urumva, baza hatumiwemo n'abatuye akenshi diaspora, bakaza bakabamurikira igihugu kigeze, urumva, baba babonye n'umwanya wo kubona Perezida wa Repubulika, bakamubaza ibibazo n'abafite ibitekerezo. Habamo n'ibitekerezo n'ibibazo bafite. Waba ugiye ubona ko nyakubahwa Perezida wa Repubulika byinshi agenda abisubiza. Hari n'abaza bafite bakeneye gukora, bakeneye gushora mu Rwanda. Uzi ko hari n'umuntu, ubwo ni ukuvuga ngo abashoramari batuye hanze y'u Rwanda baboneraho umwanya wo kumenya ibijya mbere. Ese urakoze cyane. Ubucuruzi mu Rwanda, ubwo naho ngaho bagenda basobanukirwa uko bimeze cyane? Naho basobanukirwa, ubundi habaho gahunda zisanzwe za ambasade zisanzwe za buri munsi aho ugenda ugana, ariko wari umunsi special aho abanyarwanda baza bakaza bagahura na Perezida wa Repubulika, bakamuha ibyifuzo bafite, urumva,
noneho habari na ministre burya ahumva atari gikorwa cyiza se aba bagenzi bacu bari San Francisco bagiye abashoye cyane bari mu byishimo nibwo babona umwanya gusabana wo guhura abanyarwanda benshi bavuye bamwe mu Rwanda abandi bavuye mu ma state yose ari umwanya wabonye wo gusabana kuganira kubyateza igihugu imbere ubwo rero ndumva ubu ngubwo urumva azaba ari umwihariko kubera ko azaba ari umuco urumva aza iyo uvuze umuco n'uvuga baba babigaragariza abanyamahanga cyangwa se babigaragariza n'abana ya diaspora iri hanze yaba itazi umuco bimeze bite mu gutumirwa rero hatumirwa impande zose hatumirwamo abanyamahanga hagatumirwamo n'abanyarwanda kugira ngo bagumye basigasire wa muco kubera ko umuco nyarwanda uri muri bimwe bishobora kugira uruhare mu iterambere ry'igihugu so ubwo rero ni umwanya ubonetse wo kwibutsa abantu umuco wabo na cyane ko bamwe bamaze igihe bari imahanga urumva n'abanyamahanga kandi nabo baba bahari batandukanye bivuze yuko imiryango ibikinguye haba ku munyarwanda umunyafurika wundi uwo ari we wese abanyamerika barahase cyangwa n'undi kuba yaza muri Rwanda Day akifatanya n'abanyarwanda muri iki gikorwa cyane bakora registration kare ugiye kuri ambasade ugiye kuri website ya ambasade ukarebaho hari tour yanditseho ngo diaspora registration ziba zihari ugeze kubona mugenzi wanjye umwe ejo yashakaga kwiyandikisha arambwira ati mfite tike nakatishije tike ariko biba ngombwa ko nanone mfite tike iri butume ninjira ku muryango nyiri iherutse kubera Dallas ubushize abereye Dallas sinzi impamvu utayitabiriye kandi utuye muri Texas impamvu utayitabiriye ni ku mpamvu z'akazi kenshi cyane ariko iyo ubutaha aho uzabera hose ngomba kuzaba mpari tubibutse yuko iyi ni Precision TV mu kiganiro cyayo cya Rwanda na Abroad ndi kumwe na mugenzi wanjye Bahari dukunze kwita The Haz tubibutse ko kandi abadukurikira bari ahantu hatandukanye hari abari mu Rwanda hano muri Amerika mushobora kureba kuri page yacu ya Facebook ukareba kuri Precision TV cyangwa se ukaba wakora iki kindi Bahati ndumva akenshi bajya kuri YouTube bagakora subscription kuko ibiganiro byose niho babiri ubwo ntabanyiri impungenge ngo avuge ngo ikiganiro kije ndakibona gute abatabashe kuba bayibona live nk'uyu munsi bihita bijya kuri Facebook no kuri YouTube okay kuri YouTube ni Precision TV bivuze ko abakunzi bacu badahantu hatandukanye haba bari mu Rwanda hari I Kigali ndazi ko dufite abakunzi bacu u Rwanda rwose haba muri hano muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika hano turi muri Austin za Houston cyane cyane twasanze dufite n'abandi bafana benshi cyane muri Michigan mu mujyi wa Grand Rapids warabibonye narabibonye njya mbona feedback nyinshi kandi ubona ko zitanga umusaruro kuko abenshi uzi ko bari badusabye ko cyo kiganiro tukiganiraho kuko abantu benshi bumva Rwanda Day ariko ntabwo burya babona akamaro kayo uvuze kuri icyo kintu binyibutsa ikibazo nakagombye kukubaza ese kugira ngo uje muri Rwanda Day hari amafaranga wishyura cyangwa imiryango ibikinguye kuri buri muntu nibyo abantu benshi ubona ba confusing bamwe bazi ko kujyayo bifite ba nyirabyo batanga amafaranga kandi nyamara ni ubuntu aribyo nakubwiye uragenda ukiyandikisha kare wamara kwiyandikisha kare ukazigama yatike umwanya wawe urumva noneho ukagenda wowe icyo ukora ni ukureba ko watega uri hafi yaho ugatega bisi cyangwa ugatega indege bitewe n'aho cyabereye bivuze ngo se nka ambasade se yo ikora iki wenda mu gushishikariza abantu abanyarwanda cyangwa se n'abanyamahanga kwitabira Rwanda Day hari ikintu yabikora cyangwa abigwariza ambasade akenshi ishishikariza abo bantu urumva abanyarwanda ikabaha ubutumwa so kubera abantu abanyarwanda bava mu mpande zitandukanye zo muri Amerika bamwe bitewe n'umwanya muke gukora n'ibiki abenshi basiga mu mwanya kare bakabona umwanya kare noneho bakaza baba bukinze hakiri kare
ambasade ambasade uruhare rwayo nuko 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 organize nuko organize igikorwa umunyarwanda akagira uruhare rwe kugira hahantu na wakitabira na wakitabira amaze kumenya makuru meze meze bitya nawe shyira mu muhati utabire kuko ari inyungu za buri munyarwanda wese uri hanze atubibutse yuko kandi bizaba ejo ejo ni tariki 25 ni hariya mu mujyi wa San Francisco abahatuye abakatishije nyabona muhagerere ku gihe kukigiye nta amafaranga ikindi kibazo rero nakagomye kubaza bahari ese bagendera kuki kugira ngo bavuge ngo Rwanda Day y'umwaka utaha izabera muri uyu mujyi hari ikintu bagenderaho akenshi urabizi ko hano muri Amerika abantu bagiye batuye mu mijyi itandukanye hari aho haba hari abanyarwanda benshi so akenshi hari ababisaba birasabwa akenshi birasabwa bati turabona mwazadusuye natwe cyangwa se hakitabwaho ahari abanyarwanda benshi bese kuki bishize byabaye Dallas ntibibe Austin mutuye bivuze ko Austin hari umubare muke w'abanyarwanda kurusha Dallas so bivuze ngo Dallas iri hagati y'imijyi yose byoroshye kuhagera waba utuye Houston waba utuye za Bilene waba utuye Fort Worth mbese ni nka santire donc byaroroshye cyane mu ambasade ibikora uko ishoboye igakora equilibre so abantu bose bizabageraho ni nk'uko ubushize mu gihe gishize byabereye mu Holandi yabereye mu Holandi buriya iyo ubushize ahubwo yabereye Canada no Canada ni mu bihe bishize ni ukuvuga ngo zigiye ziba mu mijyi no hanze y'igihugu urugero ko hari yabaye mu Buholandi urumva hari izagera mu Bufaransa zigenda bitewe n'uko abanyarwanda babisabye cyangwa se aho ambasade ibona ko ari nka hakenewe n'ubukangurambaga no kwegera abanyarwanda ntabwo ariko abantu bose bafite ubwitabire bumwe no kubyutsa abantu no kongera abantu bamenyereye hanyuma hari ikindi kintu abantu bajyamo na niki ambasade ikora kugira ngo ituzanire babahanzi abantu bagiye batandukanye tuba dukurikirana ese muri iyi Rwanda Day izaba ejo iribubere San Francisco haba hari abantu buriya abahanzi bazitabira Rwanda Day haba bari muri Amerika se haba bari hanze hariya mu Rwanda hari ababa bazaza buriya kugeza isaha muhanzi tuzi uzaba uhari ba Medi bazaba bahari The Ben niwe wagize ikibazo nawe ntakazaboneka ariko abahanzi delegasiyo iza igira abahanzi izana bavuye mu Rwanda kuza gususurutsa abanyarwanda of course ni uvuga ngo na perezida nyakubahwa perezida wa repubulika azaba ahari azaba ahari na cyane ko uzi ko deja ari muri Amerika yitabiriye inama Assemblée Générale ya UN ibiba buri mwaka tayari ubwo ni ukuvuga ngo tubibutse yuko iki cyari ikiganiro cya televiziyo yacu ya Precision kiri kuba muri Rwandan Abroad aho twari turimo tuganira kuri Rwanda Day ni umunsi bahari yadusobanuriye neza by'umwihariko yuko bari bwibande ku muco nyabuna abamaze gukatisha
muhagere mu gitondo kare abatarakatisha nabo ubwo sinzi buriya bashobora kuba batakigiyeyo ubwo ndakeka mu gusoza sinzi niba hari ubutumwa cyangwa se wabwira abanyarwanda n'abandi banyamahanga badukurikiye ukaza no kuwacira mu nshamake inyungu zo kuba Rwanda Day yarabayeho kubera urakoze cyane Desire Rwanda Day ibaho ikigaragara yagitanga umusaruro udasanzwe aho abanyarwanda batajya kumva inyungu yo gushora imari mu Rwanda kandi nabwo ni bumwe mu butunzi dufite mu butunzi tuba dufite igihugu gifite nk'uko ya nk'uko tugira ikawa tukagira tourisme abanyamahanga badusura kwita izina n'izindi gahunda zose zibaho nayo ni imwe muri component ifasha igihugu y'abantu bashoboye iwabo muziki ibihugu byinshi byagiye bitera imbere kubera icyo kintu bakohereza abana babo bakaza bakiga hano bagashora imari bamwe bagatwara bwa bwenge iwabo so hari ikigaragara mu iterambere ry'igihugu mu iterambere ry'igihugu diaspora ikora tunabashimira kandi bagumye bashyiremo umuhate bashyiremo imbaraga kuko igihugu ni twe ambasade rero turayishimiye cyane y'u Rwanda hano muri Amerika ndetse n'ahandi hatandukanye ku bikorwa byiza ikomeza gukorera abanyarwanda bari hanze ndetse n'abari mu gihugu iyi yari Precision TV aho mushobora kudukurikirana haba kuri Facebook aho ushobora kwandika Precision TV ahandi ni hehe kuri YouTube Precision TV aho hari ibiganiro bigiye bitandukanye murakoze cyane rero nakagaruka kuri Precision TV nge nari Dezo Steak nari Bahati murakoze cyane murava mu byakora byose nk'umwana w'u Rwanda aharanira ubumwe bw'abanyarwanda jenerali ku rugamba yari yitanze aharanira ishema ry'abanyarwanda iyo mu mahanga mwari yitanze muharanira ishema ry'abanyarwanda na buryo umugabo Aharanira ubumwe bw'abanyarwanda na buryo umugabo